Kiyovu Sport yaba yikoreye amahitamo meza kumusinyisha imyaka itatu si ikintu mu by'ukuri abayovu bakabaye bishimye kumusinyisha icya mbere ni umwana mutoya ni umwana uzi baro noneho banamusinyishije imyaka itatu icya mbere cyo nuko navuga ko kuri Muhozi Fred ni umwe mu cyongereza avuga ngo hard working pays cyangwa se hard work pays off bivuze ko rero kuri Muhozi Fred nyuma yo kwitwara neza muri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi kora pie ya mbere gutsinda igitego byanga byakunda hari message byatanze yagombaga no kuba ya mu repaying cyangwa se yamuha ko yajya muri ekipe yisumbuye kuri Espoir ni ekipe ya Espoir yari arimo urabyuka neza numwe mu bakinnyi banatsinze ekipe ya Rayon Sport bitego bibiri ari wenyine byumvikana ko rero byari ngombwa kujya mu mugi akagerageza gukina muri ekipe isa nkaho yisumbuye ku rwego rw'iyo yari arimo ni ikintu cyiza mbere na mbere kuri we ni ikintu cyiza kuri Kiyovu Sport ni ikintu cyiza ku mupira w'u Rwanda mu buryo butatu rero umuntu yavuga ko ni transfer igaragaje ko aho waba uri gukina hose igihe cyose wakwitwara neza wabona ekipe nziza ko uyu munsi turavuga Kiyovu Sport iri ku mwanya wa kabiri nagira ku mwanya umwe na ekipe ya Espoir nta nubwo ari ama ekipe umuntu yavuga ko ari ku rwego rumwe bivuze ko kuri Muhozi Fred icyo asabwa ni ugushyiramo imbaraga akazamura urwego why not atajya no muri ekipe yasumbuye kuri Kiyovu Sport cyane ko numvise ko indoto ze ari ukuzakina mu ma ekipe meza hano ku mwanya wa Afurika birashoboka cyane igihe cyose yakomeza kuzamura urwego Ni Kiyovu Sport yakuwe jo ku mwanya wa mbere n'ikipe ya APR Venusi ikipe ya APR ifite umukino na Mukura Mukura ubundi sanzwe ari abashuti cyane ba Kiyovu Sport bategerezeho Dilo Ya birashoboka ko hari indi Dilo bashobora kuba babona ijyanye kuri Mukura kuko dukurikije imikino 50 Dilo amaze gukina ataratsindwa kuko imikino 11 niyo amaze kunganya amugende 39 ya igitsinze ibyo bikwereka ko rero ekipe ya APRFC urumva ngo nigiye kwitsinda Mukura ntago navuga ko yayitsinda ngira ngo jewe ntaramuvanye mutwe muto nabiganira namubwira nti cyakora birashoboka ko draw iyo irashoboka ijana ku ijana ariko ntago APR ishobora kwibwira ko amanota 3 izayatwara yose igihari ni kimwe nuko ari APR navuga ko ifite buri kimwe cyose imibereho y'abakinnyi ba APR ndetse n'imibereho muri rusange ya APR itandukanye n'andi ma ekipe iyo ni imwe muri factor iri kugenda yifasha cyane cyane muri no championnat so bishobora kuzaba rero umukino 51 n'ubundi yadira adatsinzwe mu gihe yabona draw kuri Mukura kuko ni ibintu bishoboka cyane dukurikije uburyo kimukuru iri kwigaragaza muri no minsi rukwitwara byashoboka ko inota rimwe cyangwa amanota abiri bayagabana imwe imwe igatana irindi ariko nanone bijyanye n'uburyo ki APR yakaniye umutoza yakaniye imibereho ya ekipe ubona ko muri rusange izo factors zituma APR baho neza ndetse ikaza mu kibuga iri kudeterminer iri concentre itandukanye n'andi ma ekipe nico kintu navuga kiri kwifasha muri no minsi so navuga ko kuri Mukura rero birashoboka ko ni buri nota rimwe yaribona mu buryo bworoshye ariko amanota 3 kuyabona ni ibintu navuga ko bizayisaba izindi imbaraga ngibyo rero ibyo twaba tubabwiye hano mu Rwanda gusafaza ari nyine birangiye ikipe ya APR yowe n'amanota 31 Kiyovu Sport ku mwanya wa kabiri n'amanota 29 Rayon Sport ku mwanya wa gatatu n'amanota 26 AS Kigali ku mwanya wa kane n'amanota 28 Musanze ku mwanya wa gatanu mu gihe ama ekipe arimo Etincelles Gorilla ndetse na Gicumbi ari byo biri mu ma ekipe ari hasi mu by'ukuri ariko isaha n'isaha ubona ko yagitsinda yajya ifata ikura indi ku mwanya bikomeye cyane Eritier uyu munsi ibirori bya Can biragarutse muri kimwe cya kane igeze aharyoshye mu by'ukuri warayirebye ndetse unayigeza ku Banyarwanda kuva itangira uyu munsi hari imikino igera kuri ibiri n'umukino wa Gambia uza kubanza ku isaha isa 12 ndetse na Cameroon yakiriye iri rushanwa amahirwe hano ahengamiye hehe kuri uyu mukino ni umukino ugiye guhuza ibihugu bibiri Cameroon irimo irashaka igikombe cyayo cya gatandatu cya Afurika Gambia ni ku nshuro ya mbere yitabira igikombe cya Afurika bivuze ko ni umukino ugiye guhuza ibihugu bibiri kimwe gikomeye muri ruhago ikindi bisa nkaho
kiri mu iterambere ry'umupira w'amaguru ariko gitanga cyangwa se gitanga ibimenyetso byiza ko bishoboka ko umusaruro mwiza waboneka. Turavuga Gambia yitabiriye ku nshuro ya mbere irenga amatsinda irenga kimwe cy'umunane, aka kanya iri muri kimwe cya kane, banafite inzozi ko nabwo bishoboka cyane. Ni ekipi ya Cameroon umuntu yavuga ko wenda urwego iriho rutandukanye na n'urwego ekipe y'igihugu ya Gambia iriho, cyane ko aka kanya tuvugana niyo ifite top scorer Vincent Abubakar, ni umukinnyi mwiza umuntu yavuga ko ubona bafashije cyane kapiteni wabo. Rero irahabwa amahirwe ku rupapuro ariko igihe cyose yakwirara basore ekipe y'igihugu ya Gambia Bamud Balo na ba Musa Balo na bakinyi bashobora kuba baza bakaba bagaragaza ikinyuranyo ekipe y'igihugu ya Cameroon ikaba yatungurwa. Navuga ko wenda Cameroon irahabwa amahirwe nka ekipe iri mu rugo ni na ekipe ikomeye kuri Gambia, ariko dushobora kuza kubona Gambia igerageza kwitwara neza nk'uko yagiye nabigaragaza. Umuntu wari uzi ko Gambia ishobora kuza igasezerera Guinea Conakry y'umutoza Kabadi Yawara, ariko Tom Sinfie n'abasore be nabonye banameze neza banashyiriweho duhimbaza musiki cyangwa se cyo twakwita bonus igihe cyose batsinda Cameroon. Bivuze ko rero hari uburyo kibari motive binagomba kubafasha mu mukino w'uyu munsi. Hanyuma undi mukino ni ekipe y'igihugu ya Burkina Faso igomba gukina na Tunisia, umwarabu muri knockout stage aza mu isura itandukanye. Niyo mpamvu twabonye Misiri isezerera Cote d'Ivoire, niyo mpamvu twabonye Tunisia isezerera Nigeria ku gitego kimwe cya Youssef Moussakni. Amuntu yavuga ko rero experience baba bafite abarabu kenshi cyane muri aya knockout stage, experience banakura mu makribe yabo asanzwe abanagera kure mu mashano atandukanye hano ku mugabane wa Afrika. Ni kenshi uzasanga ama ekipe abiri yo muri Maroc yahuye n'ama ekipe abiri yo muri Tunisia cyangwa mu Misiri muri kimwe cya kabiri cya CAF Champions League cyangwa se cya CAF Confederation Cup. Bijyanye nuko n'abantu bazi gukina ama knockout stage, n'abantu bazi kumanaging umukino, n'abantu bazi ko bari burinda izamu ryabo babona igitego kimwe gitume bo gusezerera cyangwa se nibajya no muri penalty ntibakore ikosa ngo barata penalty, kuko twabonye Misiri yasezerere Cote d'Ivoire kuri penalty 5 kuri enye, abasore bose ba Misiri bazinjize neza. Ariko ekipe y'igihugu ya Burkina Faso navuga ko kuri Traore Bertrand Traore kapiteni wabo ni umukinnyi ngenderwaho, nawe shobora kuza gufasha ekipe ye nabo bakaba batungurana bakaba batsinda Tunisia. Yes, Venusti ni match mu by'ukuri navuga ko zikomeye kugeza ubu ngo muri kimwe cya kane harimo ama ekipe atatu y'abarabu, hakabamo na ekipe navuga iri favore ya Cameroon nka ekipe yakiriye. Maze mbona n'amakuru acaracara ko ngo hari abakinnyi bagera kuri barindwi ba Gambia banduye Covid, zo kundebera niba ari Rio. Ni ukuvuga ngo Gambia federasiyo yabo yatangaje ko tangaje ko bose bameze neza, ariko kafu kundebera neza kafu barimo kapiteni Gambia Gambia barindwi ngo abandwe barindwi barimo team manager Kapiteni neza ingibi biragaruka kuri Cameroon twagiye tubona kuri Cameroon twagiye tubona, ariko abantu batuye makuru babyumve neza ko Federation Mpira mu gihugu cya Gambia ku itariki 27 yari yatangaje ko delegasiyo yose y'abantu 27 muri gikombe cya Afrika bose bari batangaje ko bameze neza. Ubwo rero nimba test zindi zagaragaje ko barwaye byo nyine wabimenye uko biba bimeze. Venus narindi mubaza nti arabona amahirwe y'igikombe ari kugenda ahengamira he by'umwihariko muri kimwe cya kabiri. Byanze bikunze reka mvuge ko abanya abarabo muri rusange bari favore muri iki gikombe nk'uko Ritsi yarabigarutseho, n'ama ekipe atatu y'abarabo arimo, ariko byanze bikunze agomba kuzagira imwe igera ku mukino wa nyuma. Tugiye kureba ekipe ya Maroc, turebe Misiri, turebe ndetse na ekipe ya Tunisia. Bigaragaza iki? Misiri yatweretse
uburyo ari ekipe byanze bikunze ishobora kuza kuzitwara neza aha ngaha nini igitangira ino competition byasaga nkaho ikijenjetse bona bakinnyi batari Patriot ukuntu basa nkaho bakina niwe batarinjira neza mu mukino ariko yenda nko ku mukino ejo bundi batsinze urumva bavanamo kuri penalty ibinjira mu kimwe cya kane ubona ko imbaraga bakoresheje zitandukanye nizo batangiranye ndetse nk'imikino yabo hafi ibiri cyangwa itatu ibanza basaga nkaho bakirurezi bakira abanibwe kuri uyu mukino rero bageze muri kimwe cy'umunani bavuga ati wow uziko bya bintu bishoboka koko bashyiramo imbaraga uyu munsi rero impamvu navuga ko igikombe cyangwa se mu barabu dushobora gushakamo ekipi imwe ishobora kugira ku mukino wa nyuma nuko umukino batweretse cyangwa se imikino batweretse muri kimwe cy'umunani itandukanye n'uburyo ki batangiye shampiyona navuga ngo ni kwa kumenyerera mu kibuga hari ugiye utangira ujya mu kibuga ukonje ariko ukaza kwisanga cyangwa se wakwinjira nko mu kabyiniro ugatangira wumva umuziki ndabari gucuranga utari kuzanamo neza ariko bikarangira noneho watwawe abantu bose ariweho bari kureberaho ko uburyo uri kubyina ni iyo niyo nzira abarabu bagiye banyuramo batangiye basa nkaho bari kumevya abanegrije bari baturutse burayi bavuye mu mashampiyona yabo cyane cyane abakinnyi baho niho bakina bisa nkaho batabyitayeho cyane ariko nyuma hafi y'ibyumweru nka bitatu noneho wa mwoka wa Afrika wa mwoka wa patriotisme wabajemo ubona ko noneho bazanamo na cyakintu cyo kuvuga atari ko dusa nkaho tuyobore football ya Afrika by'umwihariko ariko hano mu bice bya Maghreb cyangwa se by'abarabu why not ama ekipe yacu ashobora kuviramo mu kimwe cy'umunani uyu munsi rero izo factory gukurira mu ntusha kumva agaciro nyuma yo kumenyerana urumva n'abantu bari bamaze igihe badakinana hashira igihe mu mikino nk'ibiri ngahe niyo mpamvu abonaga nta partnership nziza ibintu byaje na communication bikiri hasi ariko nyuma yuko bamenyeranye ubona ko noneho abarabo wa mukino wabo cyangwa se bwa buryo bwabo bwo kwitwara neza muri competition nyafrika dire nubundi yaba ari n'amakere cyangwa se na ekipe z'igihugu ubu ngo turi kuvuga bagiye babigeraho muri kimwe cy'umunani ariyo mpamvu biciye muri kimwe cya kane ngira ngo nibyo ubundi twabwira se ko tuza kubisesengura turabisesengura ekipe y'igihugu ya Senegal wo bita Ismaël Sarr yaje yavuye muri Watford imwe yo gukira byo mbikene ko azagaragara kuri match ya Guinea Equatorial Eka mashimire wakoze cyane Wakoze cyane Oscar Wakoze cyane Venuste Asansana Kiganiro nakagaruka bye bye